Ibi nibyo bihembo byahawe abakobwa bari muri Miss Rwanda 2021 ikaba yarashojwe kuri uyu wa gatandatu tariki 20 z'ukwa gatatu 2021. Tugiye guhera kuri Miss Popularity. Miss Popularity akaba yarabonye miliyoni imwe yahawe na MTN, agahabwa smartphone ya iPhone yo mu bwoko bwa iPhone 10 Plus nayo yahawe na MTN, agenerwa umwaka wose ahabwa internet y'ubuntu, ndetse agenerwa umwaka wose ahabwa amayinite y'ubuntu, ndetse ahabwa na scholarship yahawe na University ya Kigali, ikaba ariyo izamwishyurira kugera arangije. Ndizere ko ubutaha namwe muzihutira kujya muri Miss Rwanda, mwe bakobwa musige ari ahantu heza wahakura opportunity nyinshi zitandukanye mu gihe waba witwaye neza muri no Miss Rwanda. Nyuma yo kuvuga kuri Miss Popularity, reka tuvuge kuri Miss Congeniality. Miss Congeniality yahawe miliyoni imwe n'ibihumbi 800, ndetse ahabwa na scholarship na University ya Kigali. Tukagaruka tugasanga kuri Miss Heritage nawe akaba yarahawe na miliyoni imwe n'ibihumbi 800 yagenewe na igihe.com cyangwa se igihe limited tumenyerewe mu kwandika inkuru zigiye zitandukanye. Tuvuye kuri Miss Heritage tugiye kuri second run-up. Second run-up yahawe nawe miliyoni imwe n'ibihumbi 800 yahawe na company ya Volcano itwara abantu n'ibintu kuva Kigali Butare, kuko ariho yagiye imenyererwa cyane n'ahandi hatandukanye. Ndetse tukaba tugiye kuri first run-up. First run-up yahawe miliyoni imwe n'ibihumbi 800 yahawe n'ikigo bita Bella Flower gikora cyangwa se gicuruza ibikomoka ku ndabo. Uno mukobwa ndetse akaba yaragenewe amezi 6 y'ubuntu aho sohokera muri hoteli ya La Paris Nyamata, hatembererayo buri weekend, ndetse ahabwa na scholarship yagenewe ni University ya Kigali. Ku mwanya wa mbere navuga, ku mwanya nyamukuru, ku mwanya w'ingenzi twavuga ni umwanya wa Miss Rwanda cyangwa se igihembo nyamukuru cyari gihari muri no Miss Rwanda 2021. Rero Miss Rwanda nawe yagenewe Hyundai yo mu bwoko bwa Seri, yahawe na Hyundai Rwanda Limited, ikaba ari yo modoka cyangwa se ikaba ari cyo gihembo nyamukuru cyari gitegerejwe muri no Miss Rwanda. Si iyo modoka gusa yahawe, yaje guhabwa ndetse na miliyoni 9 n'ibihumbi 600 yagenewe n'abategura Miss Rwanda. Akaba azahabwa support ku bijyanye na projet yiwe, azaterwamo inkunga n'icyo bita Africa Improved Food. Agenerwa umwaka umwe afata essence y'ubuntu, azahabwa na Merez Fuel Limited. Merez Fuel Limited ikaba izwi gucuruza ibikomoka kuri petroli, ikaba ariyo izajya imuha essence y'ubuntu. Si ibyo gusa, azahabwa internet y'ubuntu, azahabwa n'ikigo bita Copa Telecom, ndetse ahabwa na telefoni nshyashya. Azahabwa iyo telefoni nshyashya akaba azayihabwa na MTN. Si ibyo gusa, kuri telefone twita dushaka nibindi nyuma yahawe, akazaba azamara umwaka umwe akorerwa umusatsi cyangwa se atunganyirizwa imisatsi ni salon bita Keza Salon. Kazamara umwaka umwe asohokera muri hoteli ya La Paris Nyamata, akazamara umwaka umwe akonsoma ibintu bya muri restaurant Camellia. Ndetse sibyo gusa, yaje guhabwa smart meter. Sibyo gusa, yaje guhabwa na televiziyo ya Smart TV ya inch 55 yahawe na Star Time Rwanda. Sibyo gusa, nawe yagenewe scholarship, azahabwa na University ya Kigali. Abakobwa bose bari muri Miss Rwanda bakaba baragenewe scholarship, bazahabwa na University ya Kigali.
Si ibyo gusa twavuga, hagiye hahembwa benshi batandukanye, harimo uwahawe, hari igihembo cyahawe uwo bita most innovative uzahabwa miliyoni 6 azahabwa na banki ya Kigali ndetse n'umushinga we bakawitaho. Ikindi twavuga ni uwo bita talent winner nawe wahawe miliyoni 1,800,000 n'ikigo cya HDI. Ibyo bikaba ari byo bihembo nyamukuru byatanzwe muri no Miss Rwanda. Nimba wakoze ibyo dukora, ntibibagirwe gukora subscribe. Bye bye.